Mana ni nziza kandi ibihe byose. Isabato nziza. Bahimbaje Imana mu ndirimbo aribo natwe tukanezerwa. Ndi kubura imyaka 7 mujye muri pansiyo, kandi nijya muri pansiyo nzakora ibintu bibiri. Buri icya mbere ni iki? Mubibwiwe n'iki? Njya muri pansiyo nzajya muri korari. Buno nta korari najyamo, korari pastor yaririmbamo yabiri mu kaga. Makosa yose n'ibyaha yakora nta wayivugaho. Ninde bayikoraho? Rero kubo kwirinda mbutiyaje ntabwo tujya mu makorari. Ariko masaziro mu bintu bitera umuntu kurama kunezerwa bibamo, kandi indirimbo ni kimwe mu bigize umunezero. Rero nzajya muri korari cyane cyane y'abantu bakuze. Uri abantu bakuze bashaje iyo baririmbye bibakingira indwara nyinshi. Kandi abaririmbyi bakora umurimo ukomeye. Mu ndongozi y'umukuru w'itorero harimo ibintu bigira kuri 7 indirimbo zikora ku mitima y'abantu. Reka mbabwire ko n'izi nshingano dukora kuririmba birabiruta. Umukuru w'itorero twayoborana gitoro twarimanaga muri korari kera yarambwiye ati kuririmba biruta kuba umukuru w'itorero. Atondeka inshingano zose ati birabiruta. Ndisi kubera iki? Arambwira ati Yesu nagaruka ntabwo abantu bazacungurwa ari abapasoro, ari abakuru b'itorero, ari abamifemo, ari abaji, ariko tuzacungurwa turirimba. Nibyo niwo murimo wonyine uzakomeza no mu ijuru. Ibindi byose bizarangira, kubwiriza bizarangira, ariko guhimbaza bizahoraho. Mbamba baririmbyi tujye tubasabira ngo Imana izabafashe muzarimbire ku nyanja y'ibirahuri. Satani ajya yanga abaririmbyi urwango rwa mukeba, yanga abaririmbyi urwango rwa mukeba. Kamwira abaririmbyi baraha, umuntu wavuye muri korari nashaka yisubiremo, uko cyagukuye muri korari kizagukura no mu itorero. Kuva muri korari bifitanye isano no kuva mu itorero. Shaka rero wasubiramo niba ufite impano. Hari n'abadafite impano zo kuririmba, ariko reka mbahumurize. Hari indirimbo turimo ivuga ngo hari indirimbo zera ntazi nzaririmbira hehe, naho ntago bw'uri mu uzagenza ute? Abatagira amajwi rero muhumure, hari igihe kizagera tukaririmba. Hari umuntu wambajije ngo bya bitotsi nabuze mu gitondo ngo none abahaye umwanzuro. Nababwiye abantu 4 barwaye ibitotsi, murabyibuka? Reka mbabwire umuntu muzima rero usinzira neza. Umuntu usinzira neza akanguka 3 mu ijoro. Mugabane wa mbere w'ibitotsi bihera saa 3 bikageza saa 6. Icyo gihe umubiri, ibyo bitotsi biruhura umubiri. Saa 6 kugeza saa 9 ibyo bitotsi bituma ibyo twariye bituyoboka. Saa 9 kugeza saa 11 bikura imyanda n'uburozi buri mu mubiri. Abantu bakubwiye nabi, ibyaguhangayikishije, ibyagutesheje umutwe, iyo usinziye saa 9 saa 11 ukanguka wacurubutse. Niyo mpamvu abantu badasinzira muri aya masaha babyukana kamere y'igisore. Ari amasaha ni mabi cyane.
uyu mubiri Imana ifite ukuntu yawupanze n'ibitotsi uko bigomba gusimburana. Kandi amategeko y'ubuzima aravuga ngo igihe ugiye kuryama mwumve neza, ntabwo tugomba kujya kuryama kubera ko tunaniwe, ahubwo turyama kugira ngo tutananirwa. Ibyo dukora ni ibi: turyama kuko tunaniwe, nangwa turyama kugira ngo tutananirwa. Umuntu aragomba kuryama kugira ngo atagenza ate. Kandi ukigera ku gitanda hagati y'iminota 7 n'iminota 20 ugomba kuba wasinziriye. Reka mbwira abantu bagize imiryango bari aha ngaha, mbiyame mujye mwirinda kuzana ibibazo bishyushya ubwonko nimugoroba. Hari abantu batera akajagari. Wihangane, reka abantu baryame ubivuge mu gitondo. Abantu bavuga ibibazo nimugoroba mana. Hari igihe umuntu aba yinaniriwe maze ubwonko ukabuyayura ukamukorera amakosa abiri. Kubibazo nimugoroba, ihangane abantu baryame basinzire ubivuge ryari. Hari abaravuga ngo none singa umuntu abyutse aragenda ngo byagenda bitubazaye mubwira ryari. Ikindi umudogiteri umwe yaravuze ngo niba ushaka kumenya niba uzarama igihe kirekire uzajya ukurakorera amasaha usinzira nijoro. Uko arushaho kuba make n'ubuzima buri kugabanuka. Buri masaha y'ibitotsi atakara n'uburame buri gutakara. Buriya mu nkingi 3 zigize ubuzima, ibitotsi ni inkingi ikomeye kandi abantu benshi batitaho. Ngo rero hari isomo riri muri katurisome muri Zaburi ry'ibitotsi, Zaburi igice cya 4. Isomo riboneka muri Zaburi ya 4 umurongo wa 9. Isomo iboneka muri Zaburi igice cya 4 umurongo wa 9. Haranditse ngo nzajya ndyama nsinzire ngize nte, kuko ari wowe wenyine Uwiteka umpa kuba amahoro. Haleluya. Nzajya ndyama nsinzire niziguye, kuko Uwiteka arumpa kuba iki? Umuntu usinzira neza ararama. Hari indwara nyinshi ziri guhitana abantu muri iyi minsi ziterwa nuko abantu badasinzira neza ibitotsi bihagije. Abahanga baravuze ngo mu bintu 5 byerekana umuntu uzi gushora amafaranga neza, uzi gushora imishinga neza, ingingo ya 4 yaravuze ngo umuntu ushora amafaranga ku buzima bwe akishoraho kugira ngo agire amagara mazima abarwa mu banyabwenge. Ntashore mu bindi byunguka, ahubwo nawe akagenza ate akishoramo amafaranga kugira ngo agire ubuzima bwiza. Muri cya gitabo kuri page 3 haranditse ngo ubuzima bwiza uruhare. Paji ya 13 ngo ubuzima bwiza bwabo bwa none n'ubwahazaza umuntu wese abugiramo uruhare. Tubugiramo uruhare. Umuntu ashaka yagira ubuzima bwiza. Nkanjye mfite imyaka 58, mfite imyaka 45. Hari indwara narwaraga nyinshi,
kiriya gitabo cyitwa Inama ku Mirire cyampinduriye ubuzima. Nasomye ibintu biri muri kiriya gitabo, ngerageza kubishyira mu bikorwa, ubuzima bwanjye burazuka. Ikintu cyica abantu ni ikigare, kandi abantu bafite amakosa menshi mu mirire agenda agabanya ubuzima batabizi. Cyangiriye akamaro mu buryo bukomeye. Nigeze kuba mfite imyaka mfite ibiro 56, ubuzima bugenda buyonga. Aho i Kigali navuwe n'abadogiteri 7, amafaranga yanjye yose bayarya bitagira icyo bitanga. Nubahirije inama nsoma mu bitabo, ndakamabwira iri toro rifite ubukungu, rifite ubukungu, kandi ubukungu bwacu buri mu bitabo. Kiriya gitabo cyaramfashije, ningira amahirwe nzabigisha ibintu bigera kuri 14 dukora mu mirire, bigenda bidusazisha gake gake. Kamvuge mu kimwe, uko murarakara ariko nta kundi. Cyambere mu nama ku mirire naragisomye, nsoma mingeso 21 ziterwa no kurya ibiryo byinshi. Kurya umuntu agahaga cyane ubwabyo ingeso 21. Gupakira abantu barafungura mana yaje. Hari n'igihe warabikiye ngo kutariye ntago bazije bari kuvuga. Kandi ibingibi bitangira abana bakiri batoya. Hari ibintu njyamona no mu rusengero, hari igihe umwana bari kugenda mu ntebe agenda atembera w'imyaka 2 cyangwa umwaka n'igice, akabaranyereye akagwa nko ku ntebe, umwana akarira, yarira nyina akamufata akamupfunda ibere. Ubwo aramubwiye ngo probleme zose zikemurwa n'ibiryo, kandi umwana nawe agahora. Kwaguye ubwo arashonje n'ikibazo, yaguye abashonje. Ababyeyi batangira abana babapakira ibyo kurya, ibifu bakabikwedura, umuntu akazakura. Buri amategeko y'ubuzima uwari we wese, ntabwo ibifu byacu bingana, ntabwo bingana. Hari ijwi rikubwira ngo rekeraho, iryo jwi ribaho. Uwari we wese ijwi rimubwira ngo haga, rekeraho, igifu kiruzuye. Kamere yacu yatunaniye, nuramuneke nturawuseka, niriya nanasi ufateho. Haba nka bya bindi bigishiye mu gitondo ukabiri. Ariko iryo jwi rikubwiye ngo rekeraho, abari itangazo rikubwira ngo amagarama igifu cyawe cyakira arageze. Kandi iryo jwi rivuga umuntu ataruzuza neza. Kurya ibiryo byinshi muri icyo gitabo byangiriza ubuzima kandi bigatera n'ingeso mbi. Reka Imana dufashe rero tumenye ko n'iby'umwuka muri iki cyumweru tuzareba uburyo ubukristo dufite. Intwaro ya mbere ikomeye Satana dutegeraho kunesha bikanga ni imirire. Kuri page ya 60 ngo Satana afite umugambi wo gushyira abantu bose munsi y'ibirenge bye, ngo kandi intwaro ikomeye yifashisha ni irari ryo kurya n'iryo kunywa, kandi bashaka kubibyusa mu buryo bwose. Umuntu wabaye imbata y'imirire ntago ari ukuvuga ngo nibira bitemewe, ibiryo byemewe, ariko umuntu akabirya mu buryo butari bwo, bibangamira gukura kw'iby'umwuka. Umuntu agahora ahangayikishwe n'imico itari myiza, ariko ikibazo impamvu atayicikaho. Imana dufashe rero cyo twita ku buzima bwacu mu izina rya Yesu. Reka dusenge. Mana yacu, tugushimiye ko waduhaye ubuzima, kaduha umubiri, kaduha n'umwuka kugira ngo bikorane, kandi umwuka akora mu mubiri muzima. Warakoze Mana. Turebye neza uburyo tugomba kwita ku magara yacu, ugiye kubiha agaciro. Ijambo rya tugiye kwiga naryo ritugirira akamaro mu izina rya Yesu. Tugiye kwiga icyiciro cy'umugoroba kivuga ngo mwegere afite igisubizo cyo kwemerwa n'Imana. Mwegere afite igisubizo cyo kwemerwa n'Imana. Tugiye kureba abantu muri Bibiliya bagiye bemerwa n'Imana, Imana ikabahamya ko ari abana bayo. Ngewe nawe twipime turebe koko niba natwe Imana itwemera. Wa mbere
twamubonye mu gitondo ariko reka nongere mbisubiremo. Ni mu Itangiriro igice cya 7 umugabo witwa Nowa Imana yemeye, kandi twabonye ko Imana yamwemeye we n'umuryango we. Twabonye Itangiriro igice cya 7 umurongo wa mbere, niyo muntu wa mbere Imana yemeye. Uwiteka abwira Nowa ati injirana mu nkuge n'abo mu nzu yawe mwese, kuko ari wowe nabonye ukiranuka mu maso yanjye mu biki gihe. Imana iramwemeye, ni wowe wenyine nagize gute nabonye. Ijambo ni ryiza cyane, kwemerwa n'Imana. Ni wowe wenyine nabonye. Imana iramuhamije, injirana mu nkuge n'abo mu nzu yawe mwese, ni wowe wenyine nabonye. Yemewe n'Imana Nowa. Uwa kabiri ni Aburahamu. Itangiriro igice ni cya 18 na Imana yaramwemeye. Aburahamu, Itangiriro igice ni cya 18 ndasoma umurongo wa 16 n'uwa 17. Abo bagabo barahaguruka baragenda berekeza amaso i Sodomu. Aburahamu arabaherekeza. 17. Uwiteka aribaza ati Aburahamu namuhisha icyo ngiye gukora? Iri jambo ryumve neza. Uwiteka aribaza ati Aburahamu namuhisha icyo ngiye gukora? Baraziranye? Baraziranye? Ni nkaho yavuga ati ahari Aburahamu nabyumva ntarabimubwiye azagira ngo iki? Yari yarubatse umubano ku buryo Imana yumvaga ntacyo yakora itabwiye nde. Urugero tuzarugeraho mu kwa kangahe. Aburahamu namuhisha icyo ngiye gukora? Bari bafitanye amabanga n'Imana. Mu tuyunguruzo tuyungurura inshuti, kayunguruzo ka 4 karavuga ngo ari utuyunguruzo 10 tuyungura inshuti zawe. Kayunguruzo ka 4 karavuga ngo umuntu wese witwa inshuti yawe magara, nujya ubona hari imishinga ikomeye yakoze utabizi, uzanyuze mu murongo. Kumva ngo yaguze ikibanza ahantu ntabyuze, yaguze imodoka ntabyuze, yazamuye inzu ntabwo, ni inshuti ariko ntago ari inshuti, ntago ari inshuti magara. Kuko Imana yavuze ngo Aburahamu namuhisha icyo ngiye kugira gute. Iyo niba Aburahamu ari inshuti y'Imana, Imana yamuhisha icyo giye gukora. N'umuntu rero niba ari inshuti yawe magara akaba agiye gukora ikintu gikomeye akabiguhisha, mushyire mu rwego rw'abantu b'inshuti ariko ntago ari inshuti magara. Uwo wa kabiri wubatse isano n'Imana. Uwa gatatu ni uwitwa Mose. Kubara, igitabo cyo kubara, Abalewi kubara igice ni cya 12. Mose nawe yarubatse umubano ukomeye n'Imana. Mwegera afite igisubizo cyo kwemerwa n'Imana. Kubara 12. Miriyamu na Aroni banegura Mose kubw'umunyetiyopiyakazi yarongoye, kuko yari yararongoye umunyetiyopiyakazi. Baravuga bati nukuri Uwiteka avugira mu kanwa ka Mose Musa, twe nta tuvugiramo. Uwiteka arabyumva. Kandi uwo mugabo Mose yari umugwaneza urusha abantu bose mu isi. Uwiteka atungura Mose na Aroni na Miriyamu ati nimusohoke uko muri batatu muze ku ihema ry'ibonaniro. Barasohoka uko ari batatu. Uwiteka amanukira mu nkingi y'igicu, ahagarara mu muryango w'ihema ryera, ahamagara Aroni na Miriyamu, bombi baraza. Arababwira ati nimwumva amagambo yanjye, niba muri mwe hazabamo umuhanuzi mwiyerekwa, niho Uwiteka nzamwimenyeshereza, mu nzozi niho nzavuganira nawe. Umugaragu wanjye Mose siko ameze, akiranuka mu rugo rwanjye hose. Uwowe tujya twivuganira n'akanwa kacu neruye, atari mu migani, kandi ishusho y'Uwiteka ajya yibona. Nuko niki cyabatinyuye kunegura umugaragu wanjye Mose? Amukomeyeho
ninde watumye muhangara mukanegurira umugaragu wanjye? iri jambo Imana yari kuvugaho. hari abantu bubatse umubano n'Imana, Imana nayo ikabemera ikanabaranda. Nuko niki cyabatinyuye kunegura umugaragu wanjye Mose? Usomye hepfo asanga byaragize n'ingaruka. Mose ngo niba abandi bantu tujye tuvugana mwiyerekwa no mu bahanuzi, Mose we ntabwo ariko bimeze, tujye twivuganira mbona nkubona. Mose yemewe yabanye n'Imana bigize igihe Imana imwemera, ivuga aya magambo ameze gutya: niki cyabatinyuye kunegurira umukozi? Uwa kane wemewe n'Imana, kubara igice cya 14, murambura urupapuro rumwe, umugabo witwa Karebu, murongo igice cya 14 umurongo wa 23 na 24. Nukuri ntibazabona igihugu narahiye basekuruza ko nzakibaha, nta numwe mu bansuzuguye uzakibona, keretse umugaragu wanjye Karebu. Aramwemeye? Keretse umugaragu wanjye Karebu, kuko yari afite undi mutima agakurikira uko muyobora muri byose, nzamujyana mu gihugu yagiyemo, urubyaro rwe ruzakigira gakondo. Imana yemeye ko keretse Karebu umugaragu wayo niwe uzakiriya gihugu. Imana iri kumwemera. Aya magambo Imana yayamvugaho. Hari undi muntu wemewe yitwa Dawidi, byakozwe n'intumwa cya 13, igitabo cyitwa ibyakozwe n'intumwa, igitabo cy'ibikorwa iby'intumwa zakoze, ntabwo zizeye gusa ahubwo zarakoze. Byakozwe n'intumwa igice cya 13 murongo kampere 21. Bukeye basaba Imana kubaha umwami, nukibaha Sawuli mwene Kishi wo mu muryango wa Benyamini, amara imyaka 40 ari ku ngoma. 22. Imukuyeho ibahagurukiriza Dawidi, iramwimika, iramuhamya iti: mbonye Dawidi mwene Yesayi, umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka. Haleluya. Mbega umutima, umuntu umeze nk'uko. Kandi mu bantu bakoze ibyaha byinshi Dawidi nawe arimo. Twize kwiga ibyigisho by'ishuri ry'isabato, basobanuye ko Dawidi mu mategeko 10 yishe amategeko 5 yose. Ikintu Dawidi yakoze gikomeye, niwe muntu wihanye neza, anezeza umutima w'Imana. Kandi reka mbabwire, iyo umuntu yihanye nabi akizwa nabi. Abantu benshi bihana nabi, iyo wihanye nabi ukizwa nabi. Dawidi yihanye neza, icyaha cyatura neza, acyatura imbere y'abaturage, anyura umutima w'Imana. Imukuyeho ibahagurukiriza Dawidi, iramwimika, iramuhamya iti: mbonye Dawidi mwene Yesayi, umuntu umeze nk'uko umutima wanjye ushaka, azakora ibyo nshaka byose. Umuntu ufite umutima umeze nk'uko Imana ishaka. Cyaduha umutima tukawugira muri umugoroba. Hari undi muntu Imana yemeye, Yobu. Baririmbye ibyo mu Yobu igice cya mbere, nawe Imana yaramwemeye ndetse imuratira Satani. Igice cya mbere umurongo wa 8. Yobu igice cya mbere umurongo wa 8. Uwiteka arongera abaza Satani ati: mbese witegereje umugaragu wanjye Yobu? Isa naho iri kumumuratira. Yobu, wahasimbuza izina ryawe, nahashira iryanjye wahashira iryawe. Mbese witegereje umugaragu wanjye Yobu, yuko ari ntawe uhanye nawe mu isi. Uhanye nawe?
Imana yaramwemeye iramureba isanga mu isi y'icyo gihe nta muntu uhwanye nawe, kwari umukiranutsi utunganye wubaha Imana kandi akirinda ibibi. Kandi ibi Imana ikubwira Satani udukoresha ibyaha uducumuza, ariko Imana iramuhamije. Nta nubwo yo Satani yabihakanye, uretse ko yashyizeho akandi kantu gatoya natwe kajya katugerageza. Uri umurongo wa 9 tujye turawitondera. Ngo maze Satani asubiza Uwiteka ati, ariko se uragira ngo Yobu yubaha Imana ubusa? Ingo yavuga ngo ariko se wagize ngo Pastor Ezekeri akubahira ubusa? Nuko afite umugore kagira n'abana, nuko ari pastor akabahembwa, wakuraho umushahara ukareba. Ya benshi dufite ubukristo ufite imisego, iyo misego wayikuraho, iri jambo aribwira Imana ku bwacyo. Uragira ngo akubahira ubusa? Nuko afite amafaranga, nuko afite akazi, nuko afite uko abayeho, ubikuyeho. Twese afite ukuntu atugenda, ntabwo akubahira ubusa. Kwizera kwacu gufite imisego, kwiseguye ukuntu runaka, iyo misego ivuyeho kugakumbagara kwagomaho. Reka dushime Imana ko Satani yabikuyeho yo bagashikama. Nanjye si niko byaba, nawe nanjye nta bintu by'imisego twiseguye bitumye twubaha Imana, kandi bijya bibaho. Nta nzingiro ntiyeya mwabona ubukristo bwacu bufite ibintu runaka bwiseguye ukuntu, ariko hepfo yaravuze ngo ntibagiye umurinda we n'inzu ye n'ibyo atunze byose, wahiriye umurimo w'amaboko ye n'amatungo yagwiriye mu gihugu. Ariko rambura ukuboko kwawe ukore ku byo atunze byose, nawe azakwihakanira imbere yawe. Uwiteka asubiza Satani ati, dore ibyo atunze byose biri mu maboko yawe, keretse we ubwe, kuko we kumurambura ukuboko kwawe. Nuko Satani ahera ko ava imbere y'Imana, yarabati ndabiguhaye bikore. Yobu bisoza ari ikintu cyantangaje kuri Yobu. Yobu yari afite ubukristo ntarashyikira. Haraguru ku murongo wa mbere Yobu nasonye ubutunzi bugira kuri 5 Yobu yari afite. Bwa mbere ngo mu gihugu cy'abusi hari umuntu witwaga Yobu, kandi uwo muntu yari umukiranutsi utunganye wubaha Imana akirinda ibibi. Ubwo ubutunzi bwa mbere yari afite. Ubwa kabiri abyara abahungu 7 n'abakobwa 3 n'urubyaro. Mu bwa kabiri, ubwa gatatu yari atunze intama 7,000. Ubwo zarisha hegitari imwe zifite abashumba nka 2, 1000 bingahera. Yari afite intama 7,000 n'ingamiya 3,000. Ingamiya twazigeranye n'ibintu bitwara abagenzi ni za moto 3,000. Ni ukugereranya nyine by'iki gihe. N'amapfizi 1,000 yo guhinga, ni bya mashini bihinga. N'ubutunzi n'indogobe z'ingore 500 n'amavatiri ubwo ngubwo. N'abagaragu benshi cyane. Iyo biriva ngo abagaragu benshi, saba ari benshi, kandi ntabwo hagira biriya bintu ngo ubura abagaragu. Uwo muntu yari akomeye kuruta abantu bose y'Iburasirazuba. Isomo nabonye kuri Yobu rikomeye ntarashyikira. Yobu yubashye Imana ari umukungu, bivuyeho akomeza kuyubaha. Twe turi mu kihe gihe? Tuyubaha bihari nangwa bidahari? Oya munsubize. Ibintu byari bihari. Hepfo murasoma ngo abana be, ari undi mugisha wa 6 nabonye ngo abana be buri wese atoranyaga umunsi mu mwaka nanga mu kwezi simbizi, agategura fete, ngo agatumira n'abashiki babo bakaza bakagira bate, baba bafite n'umugisha wo kurya ku byabo. N'abantu bahora baba mu ngo batagira na fete n'iminsi mikuru, kandi bakagira ingo zikonje zumye zitagira akaryohe n'icyanga. Urondereza ubusa bukimara, mwariye mukanywa mugahaga. Hari n'abandi babesha ngo amazi ngo atetse ni meza, bagahora baranywa amazi. Amazi afite umwanya wayo. Unyweye umutobe si n'ugushira waruka. Ndagahora ari isondeka nani hahandi.
abahungu be biremeraga ibirori mu mazu yabo umwe siko ndi gusomara mu minsi yitoranirije bagatumira n'abashiki babo batatu ngo baze gusangira nabo. Yobu yarakize yubaha Imana birakunda bivuyeho. Murabizi mwasonye biriye nabwo akomeza kubaha iki? Twebwe tuyubaha byagenze bite? Bihari nangwa ntabyo? Oya munsubize, tuyubaha bihari nangwa ntabyo? Dukeneye kubaha Imana bihari tukanayubaha bitagize gute? Yo barafite ubukristo bukomeye, ariko Imana yaramwemeye imuratira Satani. Hari undi mukobwa, hari umukobwa Imana yemeye. Murambure Luka, ntabwo ari abagabo gusa n'abakobwa yarabemeye. Murambure Luka, tumwe bwiza bwa Yesu bwanditswe na Luka. Hari umukobwa Imana yahamije iramwemera. Yobu bambe Luka igice cya mbere umurongo wa 26. Hari umukobwa nawe ijuru ryemeye, ijuru ryarateranye riramwemera. Luka igice cya mbere 26. Mu kwezi kwa gatandatu marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa Nazareti ku mwari warasa umukobwa ra haruko ari umugore wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu wo mu nzu ya Dawidi. Izina ry'uwo mwari ni Mariya. Marayika Gaburiyeli ni wa wundi wasimbuye Lucifer. Mu kwezi kwa gatandatu marayika Gaburiyeli atumwa n'Imana mwumva uyu mukobwa nabudasanzwe, atumwa n'Imana mu mudugudu w'i Galilaya witwa Nazareti ku mwari wari warasabwe n'umugabo witwaga Yosefu wo mu nzu ya Dawidi. Izina ry'uwo mwari ni Mariya. Amusanga aho yarari aramubwira ati na mahoro uhiriwe umwaye Imana iri kumwe nawe. Indamutso nziza abakobwa bacu ijuru ryabatuma w'abamarayika. Dufite abakobwa twabyaye, mwababyeyi mwe mwabyaye. Abakobwa dufite ijuru ryabatumaho marayika Gaburiyeli. Amusanga aho yarari aramubwira ati na mahoro uhiriwe umwaye Imana iri kumwe nawe. Abibwiye umukobwa, ariko we ahagarika umutima cyane w'iryo jambo atekereza iyo ndamutso icyari cyo. Marayika aramubwira ati witinya Mariya kuko uhiriwe ku Mana. Haleluya. Kandi dore uzasama inda, uzabyara umuhungu uzamwite Yesu. Azaba mukuru, azitwa umwana w'isumba byose, kandi umwami Imana izamuha intebe y'ubwami ya sekuruza Dawidi. Azima mu nzu ya Yakobo iteka ryose, ubwami bwe ntibuzashira. Mariya abaza marayika ati ibyo bizabaho bite ko ntararyamana n'umugabo? Ari gutanga ubuhamya imbere y'intumwa y'ijuru ko atararyamana n'iki n'ibindi. Uyu mukobwa nawe ijuru ryaramwemeye rimutumaho marayika karamubwira amagambo akomeye. Yari atuye mu cyaro mu giturage, ntabwo bari abakire, bari abantu batuye iyo hirya, ariko ijuru rirareba risanga Mariya ahiriwe ku Uwiteka. Abo ni abantu bagiye bemerwa n'Imana. Hari n'umuntu Yesu yashimye kubera gutura. Abantu baratuye, umuntu umwe atuye Yesu agira icyo abivugaho. Natura aya magambo ngiye gusoma Yesu akayamvugaho. Luka 21. Nawe ni umugore, tubonye umukobwa tugiye kureba n'umugore. Luka igice cya 21. Nuko yubura amaso abona abatunzi batura amaturo yabo.
bayashyira mu isanduku y'amaturo. Abona umupfakazi wari umukene afite ibibazo bibiri, ni umupfakazi kandi ni umukene, atura amasenga abiri. Arababwira ati ndababwira ukuri yuko uriya mupfakazi atuye byinshi kuruta iby'abandi bose, kuko bose batuye amaturo y'ibibasagutse, ariko we mu bukene bwe atuye ibyo yaragize ate, yaratuye. Yesu aramushima. Imyaka dutura n'uyu munsi twatuye tuzanatura, dushobora gutura Yesu akagira icyo abivugaho, kandi amaturo ni ibanga. Nama ku Busonga aravuga ngo amaturo yemerwa ngo hari ibintu bitatu mu ijuru bandika. Amagambo ari mu Nama ku Busonga. Iyo umuntu atuye bandika umubare atuye. Kabiri bakandika umutima aritanganye. Gatatu bakagena umugisha bakurikije umutima yaritanganye cyangwa umuvumo. Nuvuga ngo mwumve neza, abantu mu isi tureba ibikorwa, Imana yo ikareba impamvu. Biri guhura buriya? Twebwe tureba ibikorwa, Imana ikareba iki? Impamvu. Yatuye amasenga abiri, niyo yari make, ariko Yesu avuga ko atuye menshi. Iyo turi gutura amaturo dutura, ijuru rirayashima ko nacyo ari igipimo. Hari undi mugore nawe wahisemo neza, Yesu arabishima. Luka igice cya 10. Hari umugore wahisemo neza, Yesu agira icyo abivugaho. Luka igice cya 10 ndasoma umurongo wa 38. Haranditse ngo nuko bakigenda bajya mu kirorero, umugore witwaga Marita aramwakira amujyana iwe. Uwo yari afite mwene se witwaga Mariya, yari yicaye hafi y'ibirenge by'umwami Yesu yumva ijambo ry'Imana. Ariko Marita yari yahagaritswe umutima n'imirimo myinshi yo kuzimana. Aho bigeze aramwegera amubaza ati, databuja, ntikubabaje yuko mwene data ampariye imirimo, wamubwiye akamfasha? Umwami Yesu aramusubiza ati, Marita, Marita, uriganyira wirushya muri byinshi, ariko ngombwa ni bingahe? Kandi Mariya ahisemo umugabane mwiza atazakwa. Ibintu duhitamo gukora, ibintu turi gukora, Yesu yavuga ko twahisemo neza. Hari imirimo mu isi dukora myinshi, yavuga amagambo ngo nahisemo umugabane mwiza ntazakwa. Bari byene nyina babiri, kandi na Marita nawe umurimo wakoraga ntiyari mubi, ariko hari uwo Yesu yasumije indi, yahisemo umugabane mwiza atazakwa. Ibintu duhitamo Yesu yabishima ko twahisemo neza. Reka turebe impamvu zituma dutemerwa n'Imana. Impamvu ya mbere turayisanga muri Yohana, gituma dukora ibintu ijuru ntiritwemere. Yohana igice cya 5 umurongo wa 41 kugeza 44. Ikintu gituma dukora ibintu ijuru ntiritwemere. 41 Yohana igice cya 5. Sinshaka ishimwe ry'abantu, ariko mwebwe ndabazi yuko mudakunda Imana mu mitima yanyu. Jye naje mu izina rya Data ntimwanyemera, ariko ndi naza mu izina rye ubwe muzamwemera. 44. Mbese mwabasha mute kwizera kandi mumaranira gushimwa n'abantu mu kintu cyo gushaka ishimwe riva ku Mana ubwayo?
ikintu cyo gushaka gushimwa n'abantu mu muntu wese waremwe. Twese abanyabyaha mu bunyacyaha duhuriyeho, hari akantu katubamo katari keza. Iyo umuntu yakoze ibintu mu murimo w'Imana, ibintu bigashimwa, abantu bakabivuga bakabishimwa ari byiza, mu muntu yumva hari akantu kameze nk'agashema kari kuzamuka muri we. Akantu ni kabi cyane. Mu gitabo cy'umugenzi, igihe umukristo yahuraga na Puroni yamureze ibyaha 5. Cyambere amubwiye ngo igihe wavaga iwanyu wageze mu isaho gahinda gasaze ushaka gusubirayo. Atigeze ku marembo, aramubwira ngo igihe wageraga ku marembo wikoreye umutwaro washatse kuwukurwaho mu buryo budategetswe. Icya gatatu, igihe wahuraga n'intare wagize ubwo ushaka gusubirayo. Ikindi ndakibagiwe, ariko icya gatanu yamureze aramubwiye ngo igihe uganirira abandi by'ubukristo bwawe n'urugendo rwawe n'imirimo wakoze, ngo wumva ushaka kubahirwa urugendo wanyuzemo. Akantu ko kumva gashema kazamutse, kuba hari ibintu byiza wakoze mu murimo w'Imana ukumva hari ukuntu muri we hari akantu k'umunezero, ni kabi cyane. Icyubahiro ni cyane. Aka kantu rero niyo batabivuze bakavuga abantu bagize ibyo bakora, izina ryawe bakarisimbuka, ingorane ikomeye cyane. Niba ari cyagikomera ni icy'ubwibone bw'imbere bw'iyo hirya, gushimwa n'abantu mu nguni zose. Yesu ati mwabasha kwizera mute mushaka gushimwa n'abantu? Muri kamere yacu ari akantu ko kumva ibintu byanjye babivuga babirata. Na Yesu aravuze ngo nimumara gushimwa n'abantu muzamaze kubona ingorano zanyu. Ntimwabisomye? Tugomba guharanira gushimwa n'iki? N'Imana. Yohana igice cya 12 ni isomo risa na ririya, murongo wa 42 na 43. Kandi kantu gatuma dukora ibintu ijuru ntiribyemere. Nyamara mu batware nabo benshi baramwizeye, ariko ku bw'abafarisayo ntibabyerura ngo badacibwa mu isinagogi, kuko bakunda gushimwa n'abantu kuruta gushimwa n'iki? Cyaduha tugashimwa hose, tugashimwa n'Imana n'abantu badushima, ariko cyane cyane kumaranira ishimwe riva ku Mana. Ibituma rero Imana itwemera. Yeremiya 3 umurongo wa 13. Kubona abantu bari gusinzira kadaje kuryama, ariko se we nibagira mu rugo bararyamara. Umuntu uri gusinzira saa 12 z'umugoroba, abantu bararuhijwe. Yeremiya 3 umurongo wa 13. Cyambere gituma twemerwa n'Imana, aranditse ngo icyo nshaka ni kimwe, nuko wemera ibyaha byawe. Kwemera iki? Kwemera ibyaha. Ikibazo si uko ari byinshi, ahubwo kubyemera Imana irakwakira. Zaburi 32 gituma twemerwa n'Imana. Zaburi ya 32 kwemerwa n'Imana. Dawidi yarango 32 umurongo wa 5. Dawidi yaranditse ngo nakwemereye ibyaha byanje, sinatwikire gukiranirwa kwanje. Naravuze nti ndatura Uwiteka ibicumuro byanjye, nawe unkuraho urubanza rw'ibyaha byanje. Kwemera ibyaha ni intambwe ituma wemerwa n'Imana.
Yobu 31 kugira ngo twemerwe n'Imana. Iki kintu ni ngombwa, kandi reka mbabwire, niba hari ingorane dufite mu myizerere, ni ingorane yo gutemera ibyaha. Tuzabireba nitugera ku murimo wa Mwuka Wera. Hari imiterere y'ubunyacyaha yo gutemera icyaha. Yobu 31 umurongo wa 33 aranditse ngo, hari ubwo natwikiriye ibicumuro byanjye nk'Adamu, ngahisha ibyaha byanjye mu gituza, bitewe no gutinya iteraniro rinini, ngaterwa ubwoba no kugawa n'indi miryango, bituma nceceka sinsohoke. Gutwikira ibicumuro ukabihisha, kwemera ibyaha. Icyo nshaka ni kimwe no kwemera ibyaha byawe. Abaroma 2:29. Abaroma igice cya 2 murongo wa 29 herekana uburyo Imana itwemera. Roma igice cya 2 29. Ahubwo umuyuda wo mu mutima niwe muyuda, kandi gukebwa ko mu mutima n'umwuka kutari uk'umubiri niko gukebwa nyakuri. Umeze atyo ntashimwa n'abantu, ahubwo ashimwa n'iki? Gukebwa ko mu mutima. Ntabwo ashimwa n'abantu, ahubwo ashimwa n'Imana. Gukebwa ko mu mutima, nta mwanya wo kwimbika. Ibyakozwe igice cya 10, kwemerwa n'Imana. Umeze atyo ashimwa n'Imana. Ibyakozwe n'intumwa igice cya 10 umurongo wa 34. Mirongo 35. Petero aterura amagambo ati, nukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose. Amahanga? Mubadive gusa. Mubadive gusa. Mu mahanga yose. Somo ni ryiza cyane. Petero aterura amagambo ati, nukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka igenzi ite iramwemera. Amahanga yose. Reka muri umugoroba dusabe kwemerwa n'Imana. Nk'abantu tubonye bagiye Imana ibemera, icyampa muri umugoroba urutonde natwe tukarujyaho, kajya ku rutonde rw'abantu Imana ireba ikabemera, ikaba yanabivuga. Imana idufashe tugirire neza mu izina rya Yesu.